Nshuti muvandimwe mwene data we dusangiye amahirwe yo kumenya imana nongeye kugusuhuza uyu ni umwanya udasanzwe wo kwiga ijambo ry'imana ngewe mwene neso musoni furaviye reka dusenge horaho umwana nziza izina ryo rihabwa icyubahiro twonge kuza mu bwiza bwawe tugusaba ubwenge mu gihe nk'iki ngiki ichi, dukeneye ubwenge mvajuru tugusaba ubutwari mu gihe nk'ikingiki ichi, udusaba guhagarara mu byimbo tugusaba no kugira ibyiringiro mu gihe nk'iki ngiki turimo kujugunywa hirya no hino n'imiraba itandukanye y'imyigishirize kandi muri uyu mwanya tumanitse amaboko kugira ngo utufate ikiganza kugira ngo tuyobore mu bwiza bwawe ngaho rero ubwo tugiye kwiga ibyanditswe byera ngo bane natwe umugisha dukomora muri byo ari na wo utuma tugira ubwenge tukamenya gutandukanya icyiza n'ikibi uwo mugisha uba uduhere muri uyu mwanya tugiye kwiga aya magambo kandi umwuka wawe wera duha amatwi yumva iby'umwuka bw'iri torero tubisabye mu izina rya esu amen nkuko nabikubwiye ndi mwene so musoni flavie uyu mwanya dufite icigisho kiza cyane gifite insanganyamatsiko ivuga ngo inyifato nyayo mu gihe kibihuha inyifato nyayo mu gihe kibihuha cuti nshuti nagira ngo nkubwire yuko mugihe nk'ikingiki turi mu bihe bigoranye cyane kandi mu gihe nk'ikingiki abantu bakeneye kuba imana ariyo bashakiraho amakuru yizewe ijambo ry'imana ari ryo bakuramo igisubizo kizewe kurusha bindi byose reka nkwibutse yuko ibihuha mu buzima busanzwe byagiye bikora akazi gakomeye reka nkubwire yuko ibihuha byasenye ubukominisite ibihuha byakoreshejwe mu gihumbi magana cyenda na makumyabiri n'icyenda igihumbi magana cyenda na mirongo itatu byarakoreshejwe kugira ngo ubusoviyeti cyangwa se ubukominisite busenyuke kandi muri ibyo bihuha bashyiragamo ibigendanye n'ikimenyetso cya antikristo ndetse bakagereranya n'ubutegetsi bwategekwaga icyo gihe bakabuhuza n'ibintu bijya gusan bya bibiliya bigahahamura abaturage kugeza ubwabaturage bageze aho bakura amaboko kuri leta zabo bisaba yuko ubusoviyeti cyangwa se ubukominisite busenyuka ariko mu by'ukuri hari indi mbaraga yari bwihisha inyuma yatangaga byabihuha ibihuha byagiye bisenya madini kugeza ubwo uyu munsi wanone hari amadini atakivugwa ku mugabane w'isi kandi ayo ngayo abagiye bayasenya babyivugire yuko bakoresheje ibihuha ibihuha byagiye byeguza abanyapolitike benshi ndetse n'abaperezida kandi bavaho nabi mu by'ukuri atari ikindi ari ibihuha byakoreshejwe kugira ngo bangishwe abaturage ibihuha byasenya ingo nyinshi ariko n'uyu munsi wanone ni nizitarasenyuka zimwe ziri mu manege kubera ibihuha ibihuha byasenya ubuvandimwe bituma uyu munsi wa none abantu bishishanya hagati y'abantu n'abandi ibihuha byagiye bikora akazi gakomeye kugeza ubwo byasenye uyu munsi wa none byamaze gusenya sisiteme abantu babamo kandi ibihuha ni nk'inzoga iyo bikanguye ibitekerezo byawe mu kindi gihe ntabwo ushobora gukanguka utongeye ngo ukangurwe n'ibihuha nk'uko abanywa iyo iyo yazinyweye kugira ngo yongere amererwe neza hari igihe ngo bimusaba kongera kunywa inzoga uretse ko ari ukwiyica gukurikira ukundi kwiyica n'ibihuha nabyo ni uko umuntu wimenyereje bihuha niba yizereye mu gihuha ntashobora kumva ikindi kitarimo igihuha iyo ushatse kumukangura rero umukanguza ikindi gihuha kuko n'ubundi ibihuha nibyo bigize amaraso ye nshuti zanjye buriya nagira ngo kimwe mu bintu bikomeye bibyara ibihuha ni uguhabwa amakuru mabi ku kintu cyiza iyo uhawe amakuru mabi ku kintu cyiza biragucanganyukisha ariko nanone hari no guhabwa amakuru y'ukuri atuzuye ku kintu runaka nubwo cyaba ari kibi ariko ukajya amakuru atuzuye ibi nabyo bituma haboneka ibihuha cyane ikindi ni uguhabwa amakuru agutera gukekeranya ku bintu cyane cyangwa se ku cyizere wari ufitiye ibintu urugero nko muri minsi hari ibihuha byinshi bigendanye n'imisengero ku buryo umuntu aricara bya bihuha bikamusiga yumva adashaka gucika ku rusengero ariko nanone akumva ntashaka kujyayo bitewe n'amakuru yahawe ariko ayo makuru akaba ari amakuru nawe ataha adashikamyeho atazi neza inshuti zanjye nagira mbabwire ngo hari ahantu ibihuha bikomoka muri iki kigisho turi bwinjire muri bibiliya twinjire no mu mwuka wanuzi nyuma y'uko tubanza kumva icyo bita ibihuha ni iki ibihuha bicaye rero ubundi ibihuha bica ku muntu urimo kuvugana n'undi ibi bishobora guca mu gukeka ibintu ukabivuga ngo wumve uko abandi babyumva urugero ukicara ukavuga ati ariko uriya muntu ko afite amaso atukura ntiyaba anywe ariko wabivuga ukabivuga kugira ngo umenye uko abandi bantu bamuzi uwo muntu kuko wo utamuzi abantu barangiza bata ariko natwe tujya tubona ariya amaso atari shyashya umuntu agahita avuga ati uko biri kose rero ejo wa muntu umwe akazagenda agahita avuga ati ariko bambwiye ko afite amaso atukura uriya muntu ashobora kuba anywa urumogi mu by'ukuri ngicyo ni uvuga ngo hari abantu batanga amakuru ari ukugira ngo bahiga andi makuru yihishe inyuma y'ayo ngayo batanze ariko nayo batanze atari ukuri ikindi ni ibintu bigendanye n'itumanaho urugero midiya Ah, interineti ibyo bita blog cyangwa se urukuta icyo bita social media ama whatsapp ibiki amamesaje nubuga ngo hari amakuru menshi rimwe na rimwe ushobora kwakira ayo makuru ntakwereka haturutse ariko akaba makuru akubwira ibintu bakubwira yuko ayo makuru aturutse ahantu hizewe nanone ikindi kigaragara neza mu bihuha ni uburyo baguha amakuru bakabeshyaho aturutse kandi uwo bakubwira ko aturutseho atanazi n'ibyo bintu ubugero umuntu ashobora gufata amakuru runaka yarangiza agashyiraho ifoto yanjye cyangwa se agashyiraho ifoto y'undi muntu yarangiza munsi akagenda agashaka ahantu wigeze gusinya wenda mu bintu by'akazi cyangwa iki cyangwa se ahantu wasinye ya yasinyatire akayifata akayifotora na telefone hari uburyo umuntu ayitunganya akayishyira munsi y'aya magambo ku buryo wizera ko ayo magambo yavuzwe na Kanaka ari we wabyanditse nshuti zanjye ibi bintu ni uburyo bukomeye bwo kugira ngo habeho ibihumyo reka nkwibutse yuko ibihuha birihuta cyane ariko byihuta cyane igihe abantu bafite amatsiko cyangwa impungenge iyo abantu bafite amatsiko y'ikintu runaka batabasha kugezaho ibitekerezo cyangwa bakaba bagifite impungenge cyane ibihuha birazamuka cyane guceceka ko uruhande rufite amakuru nabyo byongera ibihuha ariko nanone gushaka kurengera gutanga makuru menshi ku kintu cyavuzwemo ibihuha ariko udafite umwuka w'ubugwa neza nabyo byongera ibihuha ariko najya mabwira inshuti zanje amakuru y'ibihuha aravuna kuyabona niyo mpamvu iyo bibaye ngombwa yuko amakuru y'ukuri abantu bayabona batayizera kuko kubona ibihuha bisaba kuvunika ikindi amakuru aho aturutse ubushobozi cyangwa ubumenyi bw'uyatanze no kumenya ko akugezeho agifite umwimerere n'ingenzi cyane basore bagenzi bange mukoresha sosho mediya bantu bakuze ndagira mbabwire ngo turi mu gihe cy'ubuhanuzi bukomeye aho hari ibintu bimwe birimo gusohora by'ukuri ukurikije ibyanditswe byera twasomye ariko hariho hari ivangamo n'ibindi bintu by'ibinyoma kandi impamvu byivanga ni ukugira ngo aho tuve ku mwimerere wa bibiriya n'umwuka w'ubuhanuzi twizera tuzisange turi mu kirere iyo umuntu ntiyageze mu kirere aba ashobora guhutazwa n'inyigisho n'imiyaga y'imyigishirize ibonetse yose nshuti za ngendanwa mbwire ngo ibihuha bigorana cyane iyo byashinze imizi mu mateka ya kera mu magambo make iyo umuntu aguhaye igihuha akanakubwira ati iki kintu kigeze kubaho wenda dufate urugero murabizi yuko nta jenoside n'imwe ishobora kuba batabanje kwinjiza ibihuha mu mateka aba bantu bakomoka runaka buriya aba bantu n'ubwo muri kumwe ntabwo ari bene wanyu bagatangira bakabita amazina n'ibiki bagatanga ibihuha bitandukanye uko bateye aho baturutse uko bameze ndetse bagatangira no kubabeshyera ngo imigambi runaka barimo gupanga kandi itanahari ku buryo ibihuha byagiye bituma kwisi haba mahano menshi cyane none ibihuha bifite akahe kamaro mu bigendanye n'iby'iyobokamana uyu munsi ntagemba bwire ngo ibihuha bifite uruhare rukomeye mu gusenya iyobokamana cyangwa se iyobokamana rigasigara rimeze nk'igipampara ariko risigaye riyoborwa n'abantu ritazi urugero kuva igice cya makumyabiri na gatatu umurongo wa mbere bibiri biravuga ngo nimwumvi inkuru y'impuha ntukayamamaze ntugakoranire mu ntoki n'umunyabyaha gusezeranira guhamya ibinyoma inshuti zanjye imana yategekaga abantu kutumva inkuru z'ibihuha muri mataya makumyabiri na kane umurongo wa gatandatu mu minsi y'imeruka ijambo ry'imana rigaragaza yuko yesu yarabivuze aravuga ngo muzumvi bw'intambara nimuha z'intambara mwirinde mudahagarike umutima kuko bitazabura kubaho ariko imeruka izabitaraza mu by'ukuri muri ino minsi turi mu minsi y'imperuka ariko nubwo turi mu minsi y'imperuka nshuti zanjye nagira ngo mbabwire ngo igihuha kigiye gutuma abantu bahagarika umutima kandi ntibahagarike umutima ibyo twizera tuzabita byanga byakunda kuko ibyo rero tubonye yuko ibihuha bifitanye isano n'imperuka bifitanye isano n'ubuhanuzi abantu bariho mu gihe gisoza amateka y'isi bagomba kumenya agaciro no kumenya umurimo bagomba gukora n'uburyo bagomba kurinda abantu kugira ngo badatwarwa n'ibi bihuha rero mu gutegeka kwa kabiri igice cya cumi na gatatu murongo wa cumi na gatatu bibiri rero ngo iki dore uburyo abisirahiri barebaga inkuru barangiza bakamenya niba iyo nkuru atari igihuwa cumi na gatatu murongo wa cumi na gatatu wakumva inkuru yumwe mu midugudu yawe uwiteka imana yawe iguha guturamo bavuga bati hari ibigoryi byaturutse hagati muri mwe bishukashuka abo mu mudugudu wabo biti tugende dukorere izindi mana mutigeze kumenya murongo wa cumi na gatanu uzabibaririze Ubišakishe ubugenzure nusange ari iby'ukuri bidashidikanywa yuko ikizira kingana gityo gikorerwa hagati muri imwe bibiri igakomeza ikavuga uko bazabyitwaramo rero uyu munsi wa none amahame yayoboraga bisi niyo agomba kutuyobora natwe aba ari uyu munsi wa none hagomba kubaho kubanza kubaririza icya kabiri hakabaho gushakisha icya gatatu hakabaho kugenzura icya kane hakabaho kureba niba ari iby'ukuri bidashidikanywa kumenya niba ari iby'ukuri bidashidikanywa ibingibi birasaba yuko umuntu arebera mu by'ukuri ngaha rero aho umukilisi agomba kugaruka bya bintu yabonye kuri watsapu bya bintu yabonye kuri enterinete bya bintu yabonye hehe agomba kugaruka agatuza akabishyira ku munzani witwa ukuri nta handi hantu dufite ukuri ijambo ry'uwiteka ni ryo kuri kandi amahame y'imana ni yo kuri ibitabo by'umwuka wanuzi bidufasha kudacanganyukirwa nk'uko abandi bantu bo mu yandi madini bacanganyukirwa niyo mpamvu rero ubu buryo uburyo abisereri bakoreshaga mu dugegeka kwa kabiri cumi na gatatu mirongo wa cumi na gatatu bwakagombye kuba urukingo dukoresha uyu munsi wa none kugira ngo tudahutazwa n'ibintu by'ibinyoma n'ibihuha biri hirya no hino mu gitabo cy'abacamanza igice cya karindwi umurongo wa cyenda bibiriya igaragaza neza uburyo imana yohereje gidiyoni imwohereza ahantu haberaga urugamba rw'abanzi kuko gidiyoni ntabwo yagombaga guhabwa ibihuha iyo imana ibona yuko umuntu akeneye amakuru yizewe avuye avuye ku rugerero rw'umwanzi iyo imana ibona hari amakuru abantu bayo bakeneye kandi ayo makuru akaba ari aho umwanzi ari imana ifite ukuntu ayo makuru akagera ku bana b'imana ariko kenshi na kenshi satani nawe yagiye yifashisha uburyo azana amakuru ye y'ibintu arimo gupanga yarangiza akayazana akayacurika akayahereza abantu bitwa ngo ni abantu b'imana byarangiza bikabakura ku cyizere bari bafitiye imana n'uburinzi bwayo abacamanza karindwi umurongo wa cyenda ijoro ry'uwo munsi uwite arambwira ati hagoruka umanuka ujye mu rugerero rwabo kuko mba kugabije kandi niba utinya kumanuka jyana n'umugaragu wawe pura muri urwo rugerero mwumva ibyo bavuga uhere kugira imbaraga mu magambo make kumenya ibyo mu rugerero rw'umwanzi bavugaga byari gutuma abisirahire bagira imbaraga na gidi akagira imbaraga ariko imana iyo yabona iyo yari kubona ibi bintu kubimenya biri bubace intege ntabwo yari kwirirwa imwoherezayo mu magambo make ikintu cyose imana yakwemera yakwemerera kwitorera rimenya kugira ngo ryitegure kandi rigire imbaraga yuko kunesha kwacu kwegereje imana izagikora izagicisha mu babwi izagicisha izagicisha mu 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 bavugabutumwa bayobozi b’itorero babana n’Imana basenga uko nuko bukeye kandi ngo izabicisha ijambo ryayo amen Barara, nuko rero manuka mu rugerero amanukana n'umugaragu w'e pula bagera mu ngabo za mbere zari zirinze urugerero abamidiyani n'abamareki nab'iburasirazuba bari bararaye mu kibaya basa n'irumbo ry'inzige n'ingamiya zabo zitabarika bingana n'umusenyi wo mu kibaya c'inyanja nuko gideyon agezeyo yumva umuntu arotorera mugenzi wati ati umva ye narosa inzozi mbona irobe rya seyiri ritembagara mu rugerero rw'abamidiyani ryikubita ku ihema rihera ko rigwa rigaramye. yanjye uyu munsi wa none abapagani ihema ryabo rirahagaze ariko dufite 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 umutsima, ijambo ry’Imana ryonyine rizatuma hatangwa itangazo ngo amen amagambo dufite ibyo uburyo twizera imana n'uburyo tuyikorera ni nibyo bintu bifite ububasha bwo kugusha ababuroni rero nshuti zanjye ihema ry'abapagani rigiye kugwa nubwo uyu munsi wa none abapagani barimo kurwanya ihema ry'imana ryo mu ijoro n'umurimo ukorerwamo ariko kunesha ko imana turimo turakubona imbere yacu rero amaze kumenya ibi bintu mugenzi we aramusubiza ati nta kindi iyi ni inkota ya gidiyoni mwene wasi umugabo wo mu bisi imana yamugabije aba n'ingabo ni uko gidiyoni yumvise izo nzozi nuko zisobanuwe ashima imana asubira mu ngando z'abisiraheli arababwira ati nimuhaguruke kuko ingabo z'abamidiyani n’Uwiteka zitugabije Nuko abo bagabo uko ari magana atatu abagabanyamo imitwe itatu umuntu wese amuha ikondera n'ikibindi kirimo ubusa bashyiramo urumuri ibintu byose byatuma tudahinduka ngo twihane nta kintu byaba bitumariye hari amakuru abantu barimo guhiga ariko mu by'ukuri nta kintu atumariye ariko nanone hari igihe imana ibona yuko hari amakuru dukeneye kandi ari mu rugenero rw'umwanzi imana ishobora gukoresha bihannye bavuye aho hantu bakatuzanira ayo makuru tukamenya uburyo imana irimo kunesha aho hantu nshuti za njye nagira mbabwire ngo si ngombwa ko twizerera mu bihuha ntabwo ari ngombwa yuko ibihuha tubigira umugabane w'ibyo twizera ntabwo ari ngombwa muri ino minsi narababaye cyane aho umuntu ushobora kumwoherereza ikibwirizwa ntacyumve watanga titire y'ubuturo bwera umuntu ukabona ikigisho gisho ntabwo wabwira umuntu uti tugiye kwigana igitabi kinini cyo ukabona ntabwo ashaka ariko iyo wanditseho ngo byacitse wakwandika titire ngo bombori bombori abantu baracyohereza bakacyoherezanya mu minsi yashize nakomeje kwitegereza na niba ahazaza h'ubuzima bwacu ariko cyane cyane abajene abajene bo bari mu kirere ntibigeze babona umwanya wo kwiga ibyanditswe byera ntibigeze biga umwuka w'ubuhanuzi nta mwanya banamaze ngo bige n'amahame y'itorero nibyo n'amahame shingiro itorero ryacu ryizera barimo baramwoherereza ikintu akamiragura bunguri inshuti zanjye reka mbibutse yuko ibihuha byakoreshejwe mu buryo bwo gusenya imbibi z'amadini muri iki cyorezo turimo kandi koko abantu benshi bamaze gusa aho ibintu umuntu yizera mu ide rinini ry'abanyamyuka usanga ibyo bintu byaje bigirwa ikiganiro ku rubuga rw'abadivanensite umunsi wa karindwi ubu rero ntabwo n'ubundi buyobe amakuru avugirwa aho umwanzi akorera ubumwe no guhuza umugambi byari biriho mu birasa munsi none biho zizerekeza ku irobe sayiri abantu benshi bari mu nyigisho z'ibinyoma hirya no hino bamaze kubimenya uko ariko ariry'imana huzrik kwacu no kudashikama mu byo twizera barimo baravuga imobaavuga tarikose ababantu nibanyakuri ko akantu gasohoka kuri whatsap akantu gasohoka kuri, kuri nterineti ukabona nibo bagize ubwoba kuturusha kandi aribo birimo bagizu aba bantu bite byabo ndagira mbabwire inshuti zanjye mwituze no mu byiringiro ni tuzaneshereza gushima imana kwa gidiyoni kwatumye abantu bari bari kumwe n'abasirikare bavuga bati tugiye ku rugamba kandi amakuru yose ahagije imana yayaduhaye inshuti zanjye nagira ngo uyu munsi wa none ikintu gikenewe ni umuntu ku giti cye buri muntu wese akeneye kwiyubaka ku mana ntaba akeneye kubakwa n'amakuru akura kuri musoni amakuru akura kuri pasitoro amakuru akura ku muyobozi wa corali hari igihe bizaba ngombwa yuko isi ibika umuntu wese ku giti cye kandi nagira ngo abwire ngo aho hantu umuntu azahakurwa n'amakuru meza amenwa n'abagenzi bazerera kure y'iwabo uyu munsi wa none turi abagenzi bazerera kure y'iwacu amakuru meza turimo kumenya ntayandi ni uko agakiza kacu katwegereye ku rutugere cyose twizereye kandi kugaruka kwa Yesu rikaba ikaba ariryo hame ry'iri torero kukaba kutwegereje ku bw'ibyo rero mu nduru mu miraba mu ndwara mu byorezo n'ibiki byose tubona twebwe dukwiye kubona ikimenyetso cyerekana ko ubwami bw'imana bugiye kwimikwa vuba bidatinze nshuti zanjye twihuta mu gitabo cya mbere cy'abami igice cya gatandatu mirongo wa munani hari umwami yaricaye aravuga ati ariko amakuru yacu ajyanwa na bande muri twebwe dushobora kuba hari imikizo kuko tujya gutegura ikintu cyose bakaba bakimenye yari umwami wa siriya yibaza ibya isiraheli ariko umwe mu basirikare waramubwira ati ntugire umuntu wica muri twe databuja ahubwo erisa umuhanuzi wo muri isiraheli niwe ubwira umwami w'abisiraheli amagambo avugira mu murere arababwira ati “Nimugende mugende murebe aho ari ntumaboko umufata ariko ntagerambabwire ngo uyu munsi wa none twebwe ntabwo dukwiye kwishakamo ba Elisa, ntabwo musoni arerisa ntabwo kanaka umuvuga butumwa ukunda arerisa ntabwo pasiteri runaka ukunda arerisa uyu munsi wa none umwuka wakoreshaga eriya tuwufite mu ijambo ry'imana n'umwuka w'ubuhanozi birahagije nshuti zange nagira ngo mbabaze ni igiki bibiri yitavuze ese ni n'igihe cy'umwuka wo hanze utavuze twamaze kugeraho dusigaye tuyicara tukemera ibintu mu mitwe yacu ariko washaka ahantu biri muri bibiriya niwo mwuka wo hanze ukahabura noneho ugashaka kubyerekeranya kandi bitajyanye bese ibihuha bifite akahe kamaro nshuti zanjye nagira ngo mbabwire ikintu gikomeye yobu gatanu cumi na kabiri ijambo ry'imana riravuga ngo imana yica imigambi y'inshakura kugira ngo amaboko yazo adasohoza imirimo yazo umurongo wa cumi na gatatu kandi imana itegera abanyabwenge mu buriganya bwabo n'inama z'abincakura ikazubika ibi bintu bima icyizere yuko ntabwo nkeneye amakuru y'ibihuha amakuru y'ibyo namenye mu ijambo ry'imana arahagije amakuru y'umurimo mfite arahagije amakuru yo kugaruka kwa kw'ayo mfite arahagije igikenewe ni kimwe ni ukumenya amakuru y'aho kirisito ari yicaye iburyo bw'imana kandi nayo turayafite turayahabwa n'ibyanditswe byera andi makuru dukeneye ntayayi inshuti zanjye ni byiza kuba mu isi ariko dukeneye ubwenge butuma tumenya gutandukanya ukuri amakuru agezweho n'ibihuha n'amakuru yahise aha ijambo ry'imana riyimbwiye yuko imigambi y'inshakura n'inama z'abantu b'inshakura imana igizubika nibyo bapangaga ntibibe none niba imana igifata imigambi y'inshakura ikayubika ndetse n'inama zabo ikazubika ejo nuramuka uvuze ikintu wizeye ngo hari aho wagikuye kirizewe cyangwa ukabwiriza ikintu uvuga ngo kirizewe warangiza cya kintu imana imigambi y'inshakura yarangiza imana ikayicurika cyangwa icyo kintu kikaba abakitanabaye n'aho wagikuye atari cyo ari igihuha abantu bazafata bwa butumwa bwiza wajya kubwiriza bahite bavuga yuko utigeze uvuga ukuri kandi mu by'ukuri mu bihe byashize byose wabwirije ukuri uretse ko wacitswe n'iki kintu kimwe ukivuga utacyitayeho cyangwa ukivuga nta makuru yizewe ugifiteho bantu b'imana basore bagenzi banje bavuga butumwa bagenzi banje bayobozi ibitorero mube maso mwirinde gutanga ibihuha kuko ejo ibintu byose bipfuye twazatangira kuvuga ubutumwa bw'ijwi rirenga abantu barangiza bati ni bya bihuha byabo n'ubundi nta kintu cyari cyaba dukwiye kwirinda ikintu cyazatuma mu gihe tugiye kwerura iby'inyamaswa n'igishushanyo cyayo mu gihe tugiye kwerura ibyo ahibihe bigeze mwitondera ikintu cyazatuma abantu batangira bati baracanganyukiwe n'ubushize bavuze ibintu nibyaba nimureke tumenye gutandukanya amakuru yizewe n'ibihuha twihuta mu gitabo cy'ibifuzo ibihe byose banditse amagambo akomeye baranditse ngo uku niko bizaba mu rugamba rukomeye ruheruka rw'intambara iri hagati y'ubutungane n'icyaha mu gihe hari ubuzima bushya umucyo mushya ndetse n'imbaraga nshya bimanukira abigishwa ba kiriso biva mu ijoro hari n'ubuzima bushya burimo gupfunyuka mu kuzimu maze bugaha imbaraga abakozi ba satani buri kintu cyose cyo ku isi kirimo kiragenda cyongerwamo imbaraga inshuti yanjye nagira ngo ubwire ngo ukwimana irimo kugenda yambika ukuri dutwaye imbaraga ni nako satani nawe ibinyoma bye arimo kubyambika imbaraga kandi yarangiza aho yabicishaga ntibibashe kuhagera ubu ibinyoma birimo birahaza mu minsi yashize umuntu yohereje mesaje ariko munsi hari hari utujambo tugufi twanditseho ngo byanditswe na revera Kanaka ariko iyo mesaje yarimo inyigisho z'uko umuntu yapfuye aba adapfuye neza bari barimo kubihuza n'amategeko ya kovide n'ibiki noneho ugasanga abantu benshi barimo barabyoherezanya ku badivanisitike kariya ka mesaje gafite ibara ry'umuhondo karimo ngo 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 amagare ngo ajyane abantu mu ijuru ngo nubwo ngo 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 guma mu rugo ngo irange

rwa watsapu iyo mesaje akayoherereza undi kubera utuntu tubiri turyoshye hejuru na tubiri turyoshye hasi ariko ntamenye ko icyo kintu ari ikintu kidahuje n'ibyo twizera twebwe ntabwo twemera ko umuntu iyo apfuye amagare ahita aza akamutwara mu gihe mu irimbi tumaze kumushyingura ahubwo twebwe twemera ko umuntu iyo apfuye aruhuka aho aruhukira aho atumva atavuga atagaruka ategereje umuzuko uzazanwa no kugaruka kwa kirisito byonyine none turimo turoherezanya abantu amamesaje n'ibintu by'ibihuha umuntu arimo aricara akabona ikintu runaka ngo iyo runaka habaye ikintu aka kanya wajya kubona ukabona umuntu arabyohereje bantu b'imana mwitonde kubera ko za buriya cumi na gatanu iravuga ngo witeka ninde uzatura ku musozi wawe wera ninde uzaba mu ihema ryawe ni umuntu wese udashyushye nkuru y'umuturanyi we murabizi yuko uyu munsi wa none yaba umuntu imodoka igonze yaba umuntu wiyahuye yaba umuntu watandukanye n'umugore yaba umuntu wavuye mu idini runaka yasengeragamo akajya muri rindi imbere ye y'icyabaye haba hari amakuru atanu haba hari amakuru yakozwe n'abanyamakuru tutazi ukuri kwayo haba hari amakuru y'abantu urugero niba ari umugabo watandukanye n'umugore haba hari amakuru yatanzwe n'umugabo kugira ngo yirengere mu ntege nke ze haba hari amakuru yatanzwe n'umugore yerekana ko umugabo we yamunaniye haba hari amakuru ya bene wabo n'abandi bantu barebera ibintu kure hakaba n'amakuru y'abantu babitoragurira mu mamodoka babitoragurira muri bisi nabo barangiza bagatwara ibyo bintu niba mwifuza kuzatura ku musozi w'imana nimwiyubake ku makuru y'ijambo ry'imana naho ubundi ikintu cyitwa cyo kigiye kujyana abantu kibajyane kure aya magambo arakomeye ariya magambo nayo imaze kubasomera yuko buri kintu cyose cyo ku isi kirimo kugenda kigerwamo n'imbaraga muyarebe mu bifuzwe ibihe byose pajije na mirongo itandatu na gatandatu none uyu munsi wa none ibihuha bifitanye isano n'urugamba turimo yego rwose mu gitabo cya nehemiya igice cya gatandatu mirongo wa gatanu bibiri iravuga ngo iki maze sanibarati yongera kuntumaho umugaragu we ubwa gatanu atya” atyo afite urwandiko rurambuye mu ntoki ze rwari rwanditse ngo mu mahanga hari impuha kandi na nageshemu aravuga yuko wowe n'abayuda mushaka kugoma ngo nicyo gituma mwubaka inkike kandi ngo urashaka kuba umwami wabo uko niko izo mpuha zivugwa ngo washyizeho n'abahanuzi bo kwamamaza ibyawe Yerusalemu ngo mu bayuda harimo umwami none ngwino hino tujye inama kuko izo nkuru batazabura kuzibwira umwami nanjye mutuma ibyo uvuze ibyo nta byabaye ahubwo ni wowe wabyihinduye mu mutima wawe bose bashaka kudukangisha bibwira yuko amaboko yacu azatentebuka umurimo ntukorwe ariko mana yanjye unkomereza amaboko amen dukwiye kwikomeza ku mana yacu kuruta kwikomeza mu bihuha uyu mugabo witwa sanibarati yabonye Nehemi arimo kubaka areba uburyo ibintu arimo kubaka bikomeye aravuga tumva ibi bintu nta kuntu uyu muntu twamuca intege reka twohereze ibintu by'ibihuha twandike impapuro z'ibintu bitabaye tuzohereze mu bantu niturangiza twohereze n'urupapuro uyu mugabo tumubwire yuko mu mahanga hari impuha Ndagira ngo mbabaze abantu basomye igitabo cy'abahanuzi n'abami paje ya magana atandatu na cumi n'imwe ku cyigisho cya nehemiya nyine ndagira ngo mbabaze inshuti zanjye mwasanze urugamba nehemiya yarwanye narwo yubaka asa inyike atari rwo rugamba abadivanisiti bagomba guhangana narwo yego rwose abayobozi b'itorero abavuga butumwa n'abantu bose bakora inshingano zera bagiye guhangana n'ikintu cyitwa ibihuha kandi abizera batimenyereje imana ibihuha bizabakuramo reka tujye mu gitabo cy'abantu zinababimipaje magana atandatu na cumi tumenye impamvu zatumye kuki uyu mutego w’ibihuha hari uwo wakoreshejwe iyo mu by'ukuri izo muha ziba zarakwirakwijwe hari kuba hari impamvu yo kuzitaho kuko bidatinze zari kugezwa ku mwami washoboraga kugira icyo yikanga umuntu gito cyane maze bikamutera kumufatira ingamba zikomeye cyane mu magambo make izi ibi bihuha byari byateguwe byari byo gutera politike kutizera ibintu nehemiya arimo gukora ese najya mbabwaze nta bihuha bizakoreshwa kugira ngo leta itizere itorero rwose n'ubu byaratangiye niyo mpamvu muzajya kubona mubone abantu bari aho badashaka kwiga abantu badashaka kugira ikintu bakora abantu benshi cyane bamaze gucanganyukirwa n'ibyo kwizera byinshi bakaba bizera ibintu biri mu kirere bidafite aho birimo gukomoka mu byanditswe byera iyo umubajije uturumbuke ahita akubwira ati ndi ndumudivaniste rero nshuti zanjye ntimugire ngo ibi bintu hari hari ikintu kibyihishe inyuma nehemiya amaze kubona ibingibi ariko Nehemiya yari azi neza ko urwo rwandiko ari urw'ibinyoma rwose ko rwandikiwe kumutera ubwoba no kumugusha mu mutego uyu mwanzuro yagezeho washimangiwe n'uko urwo rwandiko rwoherejwe rufunguye bigaragara nta gushidikanya ko abantu basomye ibirurimo kandi ko rwaba ku uyu mutima rukabatera n'ubwoba Nehemiya yahise ahise aboherereza igisubizo kivuga kiti ibyo uvuze ibyo nta byabaye ahubwo niwe wabyihimiye mu mutego wawe nehemiya nti yarayobewe amayeri ya satani yari azi ko ibyo abanzi be bageragezaga byakorwaga kugira ngo bice intege amaboko y'abubatsi bityo umwete wabo ugwabire ibintu byose byaca intege abubatsi ibintu byose byaca intege abashinzwe umurimo ibintu byose byaca intege itorero bigaca intege abizera ntibumve bagikunze itorero bigaca intege abaturage ntibabe bakibasha gutega amatwi ibyo rero leta yabo ibabwira ibi bintu bigomba gukoreshwa n'abantu b'agatsiko kari ku ruhande ku buryo abantu bacanganyukirwa ntibabe bakibasha no kumenya gutandukanye ikiza n'ikibi mbega ikintu gikomeye reka twihute tuti yanjye hano mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe volume ya mbere paje ya mirongo itanu na karindwi baranditse ngo ntibikwiriye kudutangaza igihe ubuyobe bufashwe nk'amahame y'ukuri n'abantu bafite irari ry'ibinyoma abarwanyaga kirisito bagiye kenshi barwanya kandi bagacecekeshwa n'ubu bwenge bwarangaga amagambo ye nyamara bakomezaga gutega amatwi impuha zose babishishikariye abantu bose mu gihe cya yesu bakurikiraga amakuru y'ibihuha yavugwaga kuri yesu byarangiye bamubambye batazi ko ari mesiya nshuti zanjye igihe cyose hari uruhande rubona abantu bashishikariye ibyo barimo kandi bigiye kugera ku musaruro uburyo bwiza bwo kugira ngo abo bantu bateshwe icyerekezo ni ugukora ibihuha bya bihuha bigatuma ikintu kiba ntibamenye ko icyo kintu kirimo kuba ubu nagira ngo nshuti zanjye uyu mwanya ni umwanya udasanzwe kugira ngo tubane n'imana cyane buriya mu rupfu rwa yesu hakoreshejwe ibihuha abatambyi bateguye ibihuha kugira ngo bavuge yuko yesu atazutse muzabisoma mu wifuzwe ibihe byose ndetse na pirato nawe amakuru yakiriye yasanze yari arimo ibihuha ibihuha byatumye mu munsi wo gupfa kwa yesu abantu ntibari bazi ibintu birimo kuba kuzuka ko kwarabaye ntibamenye ibyabaye no kuzuka bazanye ibinyoma byuko abigishwa be bamwibye nshuti za ngendagira mbabwire ngo ibihuha buri gihe bituma abantu badafata amakuru nk'uko yari ameze uretse umurimo wabaye ku munsi wa penikositi watumye abantu bamenya ibyabaye bitewe na Mwuka wera wamanutse agahishurira abantu ariko ibihuha byari byarabangije uyu munsi wa none rero abantu ibihuha byamaze kubangiza keretse imbaraga ya Mwuka wera ibijojoba by'imvura y'itumba nibyo byagira ikintu bimara mu mitwe y'abantu kugira ngo baryoherwe n'ukuri n'ibyo bizera reka mbabwire yuko muri yeremia igice cya cumi umurongo wa makumyabiri na rimwe nahasomye amagambo meza avuga ngo abungeri bahindutse nk'inka ntibasobanuza uwiteka gusobanuza uwiteka ni ugusenga nicyo cyatumye badahirwa imikumbi yabo yose igatatana dore ijwi ry'impuha riraje ikiriri rero cyinshi kije giturutse mu gihugu cy'ikasi kasi guhindura imidugudu y'ubuyuda amatongo n'ubuturo bw'ingunzu uwiteka ko inzira y'umuntu itaba muri we ntibiririmo umuntu ugenda kwitunganiriza intambwe ze iri somo riratubwira yuko hazaza impuha kandi zigakurikirwa n'izindi ariko nanone izi mpuha nk'uko impuha zo gusenya bisi mu mitwe yabo zaturukaga ikasi kasi ariyo baburone ni nako munsi wa none ibihuha byinshi byaducanganyukishije ibyinshi birimo biravi burone inshuti zanjye birakomeye cyane Yeremiya mirongo itanu na rimwe mirongo ine na kane haranditse ngo kandi nzahanira beri baburoni nzavana mu kanwa ke ibyo yamize bunguri kandi amahanga ntazongera kumuhombokera ukundi ni ukuri inyike z'ibaburoni zizari duka bwoko bwanjye nimusohokemo umuntu wese yikize uburakari bw'uwiteka bukaze imitima yanyu ye gucogora kandi imwe gutinya impuha zizumvikana mu gihugu kuko mu mwaka umwe hazaza mwuhaka kandi mu mwaka uzaba hanyuma hakaza izindi mwuhana n’urugomo mu gihugu umutwaragatera undi mu magambo make ibintu bizakomeza kuba bibi ibihuha bisimbuzwa n'ibindi ndetse hazakurikiraho n'ibindi byinshi twagiye twiga ariko iki gihe si igihe cyo gukurikira ibihuha bidukura mu mwana si igihe cyo gukurikira ibihuha bidukura mu nzu yayo iki si igihe cyo gukurikira ibihuha bituma tutizera ibyijambo ry'imana ryavuze ni igihe cyo kwiyubaka ku mwana mu buhamya bwatanzwe n'umugabo witwa dogiteri Alberto rivera wahoze ari umujezwite yavuze uburyo bifashishaga ibihuha mu gusenya amadini ya giporotesitani mu gitabo cyitwa le di Vatica ni kuri paje ya makumyabiri na gatatu kugeza kuri paje ya mirongo itatu na rimwe hano muri iki gitabo bagaragaje neza uburyo babanje muri icyo gihe cye babanje gufata amadini bayashyira mu matsinda aho berekana yuko amadini bayashyira mu matsinda idini ry'abadivanitse naryo bagombaga gushaka ukuntu barisenya ariko ryo barishyize mu itsinda b aba penikotibo bashyizwe mu itsinda itsinda se inshuti zanjye abahamya ba vuba bari mu itsinda de noneho hagakurikiraho n'abandi ariko icyo nashaka kuvuga ngo iki buri dini ryose n'amadini asa n'aho afitanye isano nabo bari bafite ibyo bagomba kujya kuyasenyamo kugira ngo agire icyerekezo nk'icyo bashaka neza rero muri hano uyu muntu yavuze uburyo bari bafite gahunda y'uburyo bagendaga basenya amatorero ubwe yaranditse ngo twari dufite ibibazo tubaza abana n'abagore tutizera kimwe bo mu ba protesita twarangiza tukabaha indabyo tukabitaho cyane mu gihe bagize ibyago no mu bibazo nitwe twabaga turi hafi yabo kandi tukanabashotora tubabwira ko bafite uburanga bafite amasura meza twite imyaka cumi n'irindwi noherejwe gusenya itorero ry'ababatista muri Venezuela ninjira muri kaminuza mpuzamadini ya kositariya ngiye gusenya bavuga n'itorero na kaminuza natangiye gusebya uwo umupasitori w'aho hantu nkwirakwiza ibihuha bivuga ko afitanye ubucuti n'umukobwa w'imyaka cumi n'umunani ariko uwo mukobwa burya nawe yari uwacu umugore w'uwo mugabo yageze ahantu arambirwa arangiza ahita atandukana nawe iryo torero mu minsi mike ryarasenyutse ntabwo irankubaze risengwe ni iki risengwe n'ibihuhuha dukomeze twari dufite akamenyero ko kwangiza izina ry'umuntu dukoresheje gukwirakwiza ibinyoma kuri we cyangwa kugoreka amagambo ye twagaragazaga ko uwo mupasitoro utari umugaturika ari umwanzi w'ubutegetsi buriho tugateza ibibazo hagati ye n'abakozi bakorana cyangwa tukamuhuza n'umugore wagombaga kuzagera wagahinduka umunyamabanga we twahamagaraga uwo mupasitoro nijoro tugashyira umugore iruhande iruhande rw'umuhanda nk'aho yakoze agisida maze wa mupasitoro yahacaga ahagarara yahagarara wa mugore agahita atakati umfashe ku ngufu iruhande habaga hari umuntu wagombaga kuba afite apare yifotora agahita afotora amafoto nyuma gatoya bukeye nk'iminsi nk'itatu cyangwa ine ibinyamakuru byiteguye byakoranaga n'aba bajezi wite nyine byahitaga bitangira gushinja wa mupasitora ko yafashe wa muntu ku ngufu icyakurikiragaho pastoro baramufungaga itorero abantu bakarivamo bati ni ukubona abantu bagenda sinzanasubira gusenga ibintu bikaba birarangiye hari ubwo twifashishaga guhamagara mu ibanga tugashinja ibinyoma, abagore n'abana babo hari igihe bafataga telefone bagahamagara umugore wawe bakamubwira bati ''vamva wa mugore we wihangane umugabo wawe nubwo akubesha ngo arasenga aguca inyuma dore nk'ubungubu n’ubwo yakubeshye ngo yagiye muri ibi sibyo arimo ari muri ibi'' rimwe na rimwe bagahamagara abana bati ''papa ababyeyi banyu ntibabitaho papa wanyu ashaka kugurisha wenda nk'iwanyu ariko atababwiye rero muzirwaneho muba b'abagabo abana bakaba bafata n'umubyeyi bakamwica'' hari ubwo twakoreshaga ibihuha bivuga ku muvugabutumwa w'umuporotesitani ari umunyabibazo tukavuga yuko uwo muvugabutumwa atera ingorane gusa ari umwanzi utera amakimbirane n'amacakubiri twavugaga ko afite inyigisho ze ubwe cyangwa tukavuga ko afite ukwizera kw'inzaduka tukanabeshya ko afite ibibazo byo mu mutwe byarangiza bakamuha n'akato ntibazongere no kumutega amatwi akagenda nyine akitwa umusazi bantu b'imana nagira ngo mbabazi ibi bihuha ntabyo mwakiriye ngibi bihuha n'uyu munsi wa none birahari ibihuha ibihuha vugabutumwa ibihuhakuba ibihuha ku bagabo bayobora itorero babateranya n'abagore babo amakuru duhabwa kana nubwo ubwo ayobora urusengero ni inda ya dore ejo bundi yafatanywe n'agakobwa mu by'ukuri wanashaka aho yafatanywe n'uwo mukobwa ugasanga ntahazi bagahamagara kuri telefone bati Kanaka n'umugore bari muri gatanya waza wabaza umugore we kana se kuko umugabo wawe mugiye gutandukana terekada nta kibazo dufitanye nta rubanza turimo ahubwo niba hari igihe twabanye neza uyu munsi nshuti zanjye ibi byose rero bavuga yuko bagiye babikoresha kugeza ubwo bageze ubwo batega abavugabutumwa batega abavugabutumwa babatega imitego baboherezamo abakobwa b'uburanga abavugabutumwa batatu bavugaga nabi kiriziya barangije bagwa mu mutego barabegera barabwira bati rero nimura mwibeshye mukagira ikosa ryo kongera kuvuga nabi idini ryacu icyo tuzakora namwe noneho muzanapa ngo babavuga butumwa byarangiye umugambi w'abari bagabo ugezweho babavuga butumwa bagiye mu mpuzamatorero kuva ubwo nta kindi babwirizaga uretse urukundo rw'imana ndetse bakomeje gukora byose bagendeye ku mabwiriza yacu uyu mugabo yatanze ubumi aravuga ati twarakontororaga ku buryo n'abavuga butumwa twabateshaga mesaje bafite tukabaha ibindi bazaza bavuga ibigo bya giporotesitani nayoboraga imyigaragambyo nashyiragamo imyigaragambyo yo kwiyicisha inzara ku banyeshuri kugira ngo uburyo twigamo buhinduke abanyamakuru barazaga kandi bagakoresha ibiganiro bikarangira bya bigo bifunzwe kuko n'abapadiri bavugaga ko iryo shuri ibyo bigo bya giporotesitani ari ibikoresho bya satani bikarangira amashuri avuyeho ya giporotesitani ese nagira ngo mbabaze ibi bintu ntibihari birahari rwose ku bw'ibyo rero uyu munsi tuzengurutswe n’ibihuha, byinshi cyane ku itorero ibihuha byinshi ku bayobozi b'itorero ibihuha byinshi ku bavuga butumwa ibihuha ku buvuzi ibihuha ku cyorezo ibihuha ku bimenyetso by'iminsi y'imeruka ibihuha ku mavidewo turimo kugenda tubona mu minsi yashize mwabonye akavidewo kavuga yuko ngo papa ngo yari arimo kuvuga yuko yayobeje abantu ngo kandi asaba imbabazi abantu yayobeje iriya videwo ntabwo ari ukuri bafashe ahantu papa arimo kuvuga disikuru barangije umuntu aricara ajya muri sitidiyo arangije asemura mu buryo butari bwo yandikaho n'amagambo y'icyongereza atari yo ariko nshuti zanjye nagira mbabwire ngo reka tugume kuki ibyanditswe byera bitubwira ibyanditswe byera byaduhaye amakuru y'ubupapa ibyanditswe byera byaduhaye amakuru yo kugwa kwabwo n'uburyo ubupapa buzakururira isi abanyapolitike abayobozi b'amadini n'abaki bose ubupapa buzabakururira mu kwaha kwabwo ntabwo dukeneye andi mavidewo ejo mutazatangira kohereza ibintu bidafite aho biva kandi mukazaba mwana akurikiranwa ibihuha bya politiki uyu munsi wa none byamaze kugera no mu madini ubu abantu bashaka gusenya za leta barimo baraca mu bihuha birimo guca mu madini nshuti zanje ejo hari abantu benshi bazagwa mu mitego myinshi bitewe no kutagira amakenga uyu munsi wa none mugomba kubimenya ko leta zo mwisi zijya zigira n'umwanya zigashyiraho ibihuha ngo zirebe uko abaturage batekereza urugero muri bibiri na cumi umuyobozi wa umuyobozi w'uburusi Putin yagize gutya amara iminsi icumi ataboneka nta n'amakuru ye abantu bafite kugira ngo yumve uko abaturage batekereza ubuyobozi bwe bamwe barabyinnye bati yapfuye abandi baratangira bati duhombye umuntu n'ibiki byose abandi bajya ku mateleviziyo niki baratangira bati twe twabona tumukize niba hari naze ariko nshuti zanjye byarangiye ba bantu bitabaye kwa kundi baraseba nshuti zanjye ntagerageza ngo muri abo bantu basebye hari harimo n'abayobozi b'amadini bari bishimye shimiye icyo kintu rero nagihe mbabwire ngo icyo kintu mukwiye kucyitondera reka turebe mu befeso, igice cya kane umurongo wa cumi na kane bibiri iravuga ngo kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya kandi muri Yobu, igice cya cumi na gatatu mirongo kane, bibiri iravuga ngo ariko muri abahimbyi b'ibinyoma mwese muri abavuzi badafite akamaro mnagira ngo tugeze ku rwego hari abantu basigaye bazi guhimba ibinyoma abo bantu kandi se w'ibinyomasatani niwo aba afite umwanya muri iruka igice cya cyenda murongo wa cumi n'icyenda bibiriya igihe yaganaga n'abigishwa be yashakaga kumva amakuru y'ukuri bafite kuri mesiya arangije arababaza ati se mwe mukeka ko ndinde barangije ku murongo wa cumi n'icyenda baramusubiza bati bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza ariko abandi ngo ureliya abandi bakagira ngo uri umwe mu bahanuzi ba kera ndetse hano bavugaga ko ashoboka kuba ari Yeremiya wazutse arababaza ati ariko mwebweho mugira ngo ndinde peterara aramusubiza ati uri kirisito w'imana mu magambo make ntidukwiye kuba turi mu kwizera kwacu harimo ibintu byo kuvuga ngo bamwe bagira ngo abandi bagira ngo twumvise bavuga ngo nakiriye mesaje iyi niyi oya ugomba kuba ufite ibintu byawe wizera mu muimana ku buryo ntawagutandukanya nabyo mu gitabo cy'intambara ikomeye banditse amagambo akomeye baranditse ngo satana azi neza ko umuntu wese uzagerageza gupfobya amasengesho no kurondora mu byanditswe azatsindwa n'ibitero bye nicyo gituma himba inzira zose zibishoboka kugira ngo yigarurire imitima hari itsinda ry'abantu biyita abantu b'imana abo ngabo aho gushaka kumenya ukuri idini yabo ihinduka iyo gushakisha amafuti cyangwa amakosa y'abantu badahuje imyizerere n'ibitekerezo bene abo ni ukuboko kw'iburyo kwa Satani. abarezi ba bene data ntibabarika kandi bakora ubudahwema cyane cyane igihe imana ikora n'igihe abagaragu bayo baje kuyiramya bazagerageza kugoreka amagambo no guhindura ibikorwa byiza by’abakunda ukuri kandi bakakugenderamo bazasebya abagaragu b'imana bindahemuka bafite ishyaka kandi bizinukwa babita abazimiye n'abashukanyi umurimo w'abo bantu ni ugushaka impamvu zose zo kugoreka inzira z'ukuri kose n'ibikorwa bizira makemwa no gukwi kizimuha no kubyutsa impaka mu mitima y'abatabamenyereye umwanya wose babonye bazagerageza kwerekana ko icyari inzira makemwa n'ubudahemuka bakibona nk'ubusazi n'ubushukanyi ariko nta n'umwe ukeneye kuyobwa kubera ibyo ngibyo dukwiye kuba twiyubatse ku manana isomo ryacu risoza ni isomo riri mu rwandiko rwa kabiri rwa timoteyo igice cya mbere umurongo wa cumi na kabiri nicyo gituma mbabazwa nya singilisoni kuko nzi uwo nizeye uwo ari we kandi nzi neza yuko abasha kurinda ikibitsanyo namubikije kugeza kuri urya munsi amen ndakurarikira kubitsa ubuzima bwawe ku mana ndakunda gusaba kubitsa agakiza kawe ku mana ndagusaba kubitsa kwizera kwawe ku mana icyo kikaba ikibitsanyo ukabwira impanuka imana nagushakishije umutima wanjye wose uzandinde ko kandi nishyize mu biganza byawe ari ukubaho ari ugupfa icyo nkora ni kimwe uko ngomba kubana nawe uko bwije n'uko bukeye ikintu rero ni cyiza bakakubwira ibintu ku itorero bakakubwira ibintu ku bayobozi b'itorero bakakubwira ibintu ku bitabo dore ko hagiye kuboneka n'abavuga yuko ibi bitabo by'umwuka w'ahantu zibatabikeneye bakanabivuga yuko bigongana hari abagiye gutangira gutanga amakuru n'ababwiye ngo dufite ibihuha impande zose ibihuha barimo kuvuga ku bavuga butumwa kuba pasiteri kubaki twamaze kubibona ariko ibyo byose ni biza jya ubitsindisha ijambo rivuga ngo nzu wo nizeye uwo ari we ubwo uwo twizeye tumuzi ntituzahuzagurika Imana kandi tuyishakeho amakuru yizewe mu mu tuyibaza aho twashinga ikirenge izina rya Yesu amen dusenge witekampana nziza izina ryawe rihabwa icyubahiro tunejejwe n'uburyo wabanye natwe tumanitse amaboko twaguye mu mitego kandi hari na benshi twagushije mu mitego twagiye twubakira amakuru dufite ku bintu bidafite aho bituruka kandi sata nini se w'ibinyoma kandi afite abantu benshi bahindutse abahimbyi b'ibinyoma uduhe kugira ngo tugire impano yo gutandukanya ukuri n'ikinyoma tugire impano ya Mwuka wera yo gutandukanya amakuru yizewe n'ibihuha kandi tumenye ibyadufasha tumenye ko bikomoka kuri wowe uduhe kugira ngo dupfukame tubone umwanya wo gusenga kugira ngo duhe amakuru y'aho twashinga ikirenge mu gihe nk'iki ngiki ibintu byose byabaye akavuyo tubisabye mu izina rya yesu amen